Bimukorere rwose. Umva, ndaguhereza kuko ibi sinazabiguramo. Yewe, ndaguha kiriya kigabo, azajya yandayanywera, yumve ko ngewe rwose ari njye uzajya ubwokera biriya byana byari ibyo nazanye. Ahangaha noneho natagira ikibazo Biramukogera. Ndagiye. Genda, genda. Ayuwe, abana banjye inzara irabishye. None uyu nguyu atangiye no kwikohora. Ambara mwana wa, ambara, ntakundi. Reka turindire se nyine turebe ko aduha yo guhaha, noneho turebe ko inzara itabahwanye, sibyo? Igorade abana banjye, gushaka nabi nabyo ni ibibazo. Arayanywera, ariko mwana, ubu guhaha biraje bigoranye. Turaje turebe se ko agira icyo aduha. Ese mugabo, ugomba no kubisamo amapantaro noneho n'amapantaro n'amagofero ugiye hera? Ubu ngiye mu kazi, ntubizi se? Ese ko ugiye nta kintu usize, abana bawe urabona ndi kubagaburira? Ugiye kuyashyira kuri telefone? Yesu! Uragenda uyarebe, nta yenda agiye ubu ngubu Ubu ushyizeho ya yandi yawe wajyanwe nayo kugura. Ese ndebe telefone irimo? Ye, nagiye. Uragiye se? Urabanza. Oh shit! Oh shit! Data we, mana yanjye! Ariko se uriya mugabo yabaye ate? Ubu sekisi araha, noneho ubu yanarenze. Ubu sekisi arahahira bano bana biwe koko, nta n'imboga zibirimo. Ariko mana, gushaka nabi ntabwo ari ikintu. Mwa bana mwe, dore papa wanyu asize sekisi. Ubwo ndaje njye mbagurire ibijyanye nyine n'ibyo mwiriwe muri kumva. Sawa, nubwo mbona inzara ibanogoye, cyangwa mbagurire agafu k'igikoma bana. Ariko nibutse akantu. Umva se bana ba, ngaho nimube mwigiriye gukina rero, muraza musanga agakoma gahiye, sibyo? Nimugende, mugende, mugende gukina, mutware n'uwo mutoya neza. Oh, kamuhamagare wa mugore sha, kamuhamagare ubundi ambwire ukuntu we yabigenje nawe mperuka afite umugabo mubi nk'uwanjye. Alo, se bimeze bite? Sanagira ngo rero umbwire ka gatekinike wakoresheje. Uyu mugabo wanjye ni mubi pe, ameze nk'uwawe. Noneho ya tekinike ndayemeye pe, yimbwire kabisa. Ukavangira mu mazi. Nari nagize ubwoba, nari nakabitse, ndacyadufite, narakabitse nyine. Nagize ubwoba bya bizaba. Reka nze mbikore, nimba nta yindi ngaruka ari ukugira ngo ajye ampereza ayo ashaka nyine, ahahire abana biwe byose byose, ntaribe. Ndaje nze ngiye ngashake. Sawa, ntari reka nze mbikore. Reka nze ngategurire amazi, kagira ngo ni urundi rukundo sha. Nze mbimukorere rwose. Umva, yewe, ndaguha kiriya kigabo, azajya yandayanywera, yumve ko ngewe rwose ari njye uzajya ubwokera biriya byana byari ibyo nazanye hano. Ahangaha noneho natagira ikivukamo, umva, nzamenya ko uzajya uyama umereze nikure. Reka nzi ukiza utaraninjira, ndahita nkwanga. Oh shit! Oh shit! Run. Hagira ucika ibikuba. Cika ibyo mbonye umugore wawe ari kugukorera byose, ntabwo wanjye. Kuki? Yari ari gushyiramo utuboro mu mazi, ubwo ndumiwe. Ngo? Ndumiwe. Umbwiye? Hari utuboro aguteguriye. Twuduki, twuduki? Ubwo ndakurabuye, nimba utumva nyine nawe ugenda ugire, Bwira. ubwo nimba utumvise ugenda ugire nawe. Ntibikize. Ni utuboro nyine, genda Nawe urebe. urimo uranyicisha. Maje turashize. Upfuye wakwishima. Uburozi. Reka kiriya kigore n'ubundi. Urapfuye mana. Ubonye he? Ubonye he? Wirihute. Niriwe neza. Ese akazi kagenze gute? Kagenze neza. Yewe, ndaca akabonye ko wicaye hano. Reka ninjire mu nzu. Oya, banza wicare hano, hari akazi kakuvuga. Umbaza. Eh. Ndabona ariko usa n'umuntu warushye. Ndananiwe. Ariko ni na rino zuba, ino mpeshyi nayo imeze nabi. Uzi akazi dukoze? Ese buriya ntufite icyaka? Icyaka gusa. Eh, reka nkuzanire amazi. Wagira ngo wagira nariye igisiga. Reka nkuzanire amazi ubanze unywe kabisa. Nzanira, nzanira. Nzanira. Yewe, gira amazi pe, banze w'iki cyaka. Niwumva inyota idashize turongeramo. Yiyongera. Ako nta suku yazana, wagira ngo nakagwa unzaniye. Oya, ariko nyine urabona rino zuba rimeze nabi rwose, biba bimeze nabi. Kutanywa se? Eh, wajyahe, ndayabonye numva n'icyaka kire, aya mbega amazi aryoshye naranayanywa. Yanywe pe, yanywe kabisa, buriya arakonje ayo ngayo, arakumara inyota. Reka mbanze nakuka, reka nje nahagira. Ese oya, banza unywe. Nahagira. Buriya amazi nyine atuma umuntu Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Eh, banza unywe amazi. Sha, nywa amazi pe, akira, nywa amazi. Banza unywe amazi. Ese mugabo, hari icyo unyeka ko mbona utanywa amazi? Oya, bureka agatima, ndumva naniwe cyane. Eh, nywa amazi kabisa. Reka ndayanywa, nta kibazo. Oya, banza uyanywe. Ah, buriya atajyamo nunuza, banza uyanywe. Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! If they carry me, they go where I don't know. Hey, help me! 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 If they carry me, they go where I don't know. Bandabuye, bambwiye ko musigaye muroga abantu. Inshuti yanjye yandabuye ko umugore wanjye ashaka, kandi azi ko ntabwo namenye. Eh, ngo uwo buba amenwa abonwa n'uhagaze. Reka nze nanjye mujijishe, agire ngo ni ya yandi yandogeyemo ngiye kunywa, kandi ngiye kunywa ndagutaha. Ko watinze se, usanze nyamaze? Ntafite icyaka. Eh, inyota yo ndabona ari nyinshi. Sa, nywa amazi kabisa, izuba buriya biba bimeze nabi. Kabisa. Izuba biba bimeze nabi. Aho musigaye unkundara, nsigaye nza naraninjira ukanyakiriza amazi. Eh, nyine menya icyo umugabo wanjye. Nokuri nijye washatse. Cyangwa amazi, buriya amazi ni meza. Mwongere se? Oya. Eh, usanze nyacyayi. Eh, inzara byihuse. Bijyane mu nzu. Eh, kambibike. Bibike, ariko bibike uze mubwire. Bibike, bibike, bibike. Eh, urabibitse? Ndabizi. Ariko se madamu, mbanze nkubaze. Oh shit! Oh shit! Wamenye gute? Sha, ibigore by'ibigoryi biba ubu. Wari uzi ngo uramamije? Nagize nese kandi ufite aka kanya dukunda. Ubu nta kintu wikeka? Nta na kimwe. Nta na kimwe? Wapi. Ariko mwigira ifura ye, ubu nta kintu wikeka? Nta na kimwe. Wese hari icyo unyeka? Eh, Nta kintu na kimwe nikeka. Buriya ari amazi wari umaye yasagwe? Yari amazi. Oya, mbwiza ukuri, ari amazi byari bimeze gute? Yari amazi. Yari amazi, yari amazi, yari Yari amazi. amazi we. Ushaka kundoga? Oya, je baba we. Ushaka kundoga? Ntabwo Wampaye nakuroga. uramenye Ese ako kantu ese ni ushaka kabi. kundogera? Ntabwo nakuroga. Abagore gihe baranyobeye, aranyobeye abagore. Ubu rero wari uzi ngo ntabwo mufata. Eh? Ariko nanjye ndaje ndakureshya. Ariko ubu rero wari uzi ngo ndayanyweye, sinyanywe n'ubwenge. Nope. Eh? Imana irarinda, Imana irarinda. Yewe, mbana n'abantu, umuntu ambwiye ko akubonye uvugira no kuri telefone, waka ubufasha bw'uburozi bwo kugira ngo mbojye nkunda, ngo nze ngo ibyo nzanye byose nkuremo, Uwo muntu nguhereze ni ukudutera amafaranga, nguhereze Ariko abantu, ariko bimaze kubona ko abantu batishimiye ingo z'abandi. Z'abandi. Uwo Z'abandi. ni ukuduteranya. Ariko uremera ko ubu babonwa n'uhagaze? Ibyo ndabyemera. Hari uwakubonye ubushyiriramo kuri ino ntebe, nagatangaye impamvu naje nawe ugahita ego urukundo nabonaga muri uru rugo, mbonye ngo ndicara hano nka nta cyakufite nanjye kubera Ese ko ubundi ako ni kandi? Kubera ko nanjye amakuru nari nayafashe, nje nkureshyareshya ni Nyine ubundi ako ni icyaka. kandi kaduteranyije kabikubwira. Nanjye ndakureshyareshya, tuzi icyaka afite. Ariko reka nakubwira ukuri. Burya njye n'ubundi, burya njye Ureka nkubwire, ureka Eh, ntacyo gato. nkubwire, reka nkubwire. Umva nkubwire. Icya mbere cyo ntiwita ku bana bawe. Ubu utariya 500 wasize mu gitondo wumvaga yahahira abana gusa abana baba bahirirwa baba Madamu, umva. Burya njye n'ubundi. Umva se, umva nkubwire. Ntacyo Umva umbwira. nkubwire, umva nkubwire. Ntacyo umbwira. Umva nkubwire. Ntacyo umbwira. Icara nkubwire, icara nkubwire. Wari bwabone aho wagenze hose Ni bwabone. hari umuntu wigeze agorora ikijumba cyagora? Ubu aka kanya tuvugana nagoramye, naguteze kungorora, ngiye guhumbya mbumbura amaso mubona urenga n'ibyawe ugenda. Umva, uko naje niko nigenda. Ibyo byasi byawe nabyo akira. Ndagiye. Genda, genda. N'ubundi si ukuza kuhasonzera. Genda, genda. Ubwo rero Ubwo rero izo gashobora. Wari uzi ko uzajya uje guhaga ku ngufu kubera uburozi? Jesus. Ah, blood of Jesus. Blood of Jesus. Ubu se ko ndushenye, ndagenda nubakane nawe? Mana yanjye! No. Abagore ni babi, nta nama nzima yakugira. Alo, ni uko urakoze, uri mubi. Ubu se ubu ngubu kuba nakugishije inama ugahita ubimubwira koko, ukaba usenyeye? Umva, ubu se sinahukanye, sinahukanye. Abagore muri babi. Nimba wamukundaga mujyane wambeshe. Upfe kugenda. Imana ibirimo.